Yo, ese guys, mubona Yves we urukundo afitiye Nyambo ari urukundo rw'ukuri? Ese Yves namara gutandukanya Niyori ndetse na Nyambo, mubona Nyambo we azemera kumukunda? Ese guys, iyi mipango ya Yves we, Nyambo namara kuyimenya ko ari Yves biri inyuma bino byose, mubona Nyambo we azongera no kumuvugisha? Guys, nimba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, nkwahaye ikaze. Ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe, ubundi dukomeze tujyane mu zindi benefits zose za filime yacu Ibanga. Kandi nimba uri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo wihangane iminota 5 zonyine tuganire kuri filime yacu Ibanga. Ese guys, kubona Yves yakamesheje, kubona Yves noneho yariye karungu, ese kuri iyi nshuro noneho Niyori araza gucikira hehe? Ese kuri iyi nshuro noneho Niyori hari undi mupango ufite kuko yikura mu bibazo byo Yves agiye kumutamo? Ese guys, ko uri kubona noneho Yves ateye igipindi Nyambo, akaba acyemeye, akaba agiye no kukibwira nyina wa Niyori, kandi mama Niyori nawe akaba avuze ko agiye kubitekerezaho, ese Tereza yaba agiye kwemera ko Niyori bamujyana mu mujyi? Ese Tereza yaba agiye kwemerera Yves akajyana Niyori mu mujyi? Guys, turabizi ko Yves ibi byose byari gukora ni ukugira ngo Nyambo aba yatandukanya na Niyori. Ese guys, bino bintu Yves arimo biraza kumuhira? Ese Yves uno mupangu we uraza gukora? Guys, nimba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe ukuntu wumva kuri filime yacu Ibanga, ndetse niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ube wanakora subscribe, ubundi dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Guys, ese Nyambo ndetse na Niyori urukundo rwabo rwaba rutarangiriye hano? Ese mubona hari andi mahirwe yo kuba Niyori yongera gusubirana na Nyambo mu gihe Niyori Yves yaba amujyanye mu mujyi? Guys, turabizi ko Yves ahora ashaka impamvu yo kuba Niyori yatandukana na Nyambo, kandi turabizi ko Niyori ageze mu mujyi iyo mpamvu ntiyabura. Ese kuri iyi nshuro Tereza yaba agiye kwemerera Niyori bakamujyana mu mujyi? Guys, nibura umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo batange ibitekerezo byawe ukuntu yumva kuri filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ukuntu tubakunda cyane, murabizi ukuntu tubemera, murabizi ukuntu muri ab'agaciro kuri filime yacu Ibanga. Rero guys, nibura umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe, ubundi dukomeze tugendane mu zindi benefits tuzi za filime yacu Ibanga. Yves we akazi ko akarimo, Yves ibintu byose abirimo, Yves arashaka Nyambo ku bibi no ku bwiza. Niyora narebye nabi n'urupfu rwazamo, Niyora narebye nabi no kumwica byazamo. Ese guys, kubona Yves arwanira Nyambo birenze, ese Yves yabakunda Nyambo urukundo rw'ukuri, cyangwa se mubona Yves adakunda urukundo Nyambo rw'uburyarya? Ese guys, waba ukunda umuntu byaba ngombwa kugira ngo uhemuke? Guys, ni muri umukunzi w'Ibanga, murabizi ko mwahawe ikaze hano kuri Venke Empire. Rero ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe ukuntu yumva kuri filime yacu Ibanga. Kandi niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndetse akaba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ntugere udakoze subscribe kugira ngo dukomeze tugende mu zindi benefits zose za filime yacu Ibanga mba ndi kukugezaho umunsi ku munsi. Kandi murabizi ukuntu mbemera cyane, murabizi ukuntu muri ab'agaciro kuri filime yacu Ibanga. Guys, rero niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe ukuntu wiyumva kuri iyi filime yacu Ibanga. Guys, Tereza we kuri iyi nshuro agiye gushyira umwana we mu byago. Kuri iyi nshuro Tereza agiye gushyira umwana we mu kangaratete. Situzi noneho ibyo Tereza ari gutekereza cyaraza gukorera Niyori kuri iyi nshuro. Ese Yves yabonye amahirwe yo kuba yatandukanya na Nyambo na Niyori burundu? Ese Yves yaba agiye kubona indi mpamvu imwe rukumbi yatuma noneho Niyori atandukana na Nyambo burundu? Guys, nimba uri umukunzi w'Ibanga, murabizi ukuntu tubakunda cyane, murabizi ukuntu tubemera cyane. Ku muntu rero wakoze subscribe no kuri Venke Empire, arabizi ukuntu tubemera cyane, murabizi ukuntu tubagezaho utuntu tw'ubwenge ndetse behind scenes zimeze neza. Guys, rero ndagusaba, nimba uri umukunzi w'Ibanga, ntuve hano kuri Venke Empire udakoze subscribe, ndetse nimba unafite bagenzi bawe nawe ube wabasharingaho, nabo babashe kubona ubutumwa bwiza buba muri filime yacu Ibanga. Kandi guys, niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndagusaba ngo ube watanga ibitekerezo byawe ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Rero twongere duhure kuri indi episode ikurikira filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane.